twese dutuje twumve indirimbo yubahiriza diyoseze yacu. byakoraga agakora ibitunganye bihwanye n'amategeko azakiza ubugingo bwe. Ibicumuro byanjye ibyaha byanjye biri imbere yanjye iteka. Mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Reka mpaguruke njye kwa data mubwire nti data nacumuye kuyo mu ijuru, no mu maso yawe ntibikinkwiriye kwitwa umwana wawe. Bene data bakundwa, mu byanditswe byera henshi harimo ibitwemeza ibyaha byacu tukabyatura, kandi biduhana kutaryarya no kutabisha turi imbere y'Imana ishobora byose, data wa twese wo mu ijuru, ahubwo tubyaturane imitima yitonze, yoroshye, yihana kandi yumvira, kugira ngo duheshwe kuberwa n'imbabazi zazo zitagira akagero. Tuzi ko dukwiriye kubyatura iminsi yose twitonze, ariko cyane cyane dukwiriye kubyatura bidutende kwishimira ibyiza bikomeye duhaye, no kuyihimbaza nk'uko bikwiriye rwose, no kumva ijambo rye ryera cyane, no kuyisaba kugira ngo udibye imitima yacu ikena n'ibyo mibiri nabyo. Nicyo gitumye mbinginga mwebwe abateraniye hano mwese, umwegerane Imana nanjye aho intebe yayo ubundi buturuka mu ijuru, muzanye imitima itanduye n'ijwi ryohereje, tuyature ibyaha byacu. Data wa twese ushobora byose, Data wa twese ushobora byose kandi imbabazi nyinshi, twaba inzira yawe intama zizimiye, twaba imitima yacu yifuza, twatumye amategeko yawe yera, twaratse ibyo dukwiye gukora,
dukora ibidakwiye gukorwa, ndetse muri twe nta buzima rwose. Nuko Nyagasani, twebwe afite agahinda k'ibyaha byacu, tugirire imbabazi. Mana bari ibyaha byacu, subize mu nzira y'ukuri nk'uko wasezeranyije abantu bose muri Yesu Kristo umwami wacu. Kandi hado twese imbabazi nyinshi, tugusabye kubwa Yesu kugira ngo tujye tukubaha, dukiranuka, twitonda, tubone izina ry'icyubahiro. Amina. Imana ishobora Yesu Kristo ntishaka umunyabyaha apfa, ahubwo ishaka ko yihana akareka ibyaha rama, kandi yategetse abahereza bayo kugira ubushobozi bwo kubwira bihannye ko bakuyeho ibyaha byabo bakabibabarirwa, nibabarira abihannye by'ukuri bose bakizera ubutumwa bwayo bwera bataryarya. Nicyo gitumye tuyinginga ngo itwemeze kwihana by'ukuri, kandi duhe n'umwuka wayo wera, ngo ibyo dukora ubu binezeze, kandi ibyo tuzakora mu minsi isigaye tukiriho biboneye byera, kandi hanyuma bizatugeze mu munezero itanga ishira ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Data wa twese wo mu ijuru, Data wa twese wo mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ukunda bikorwe mu isi nk'uko bikorwa mu ijuru. Duhe n'ifunguro rito nk'uko bukeye, tubabarire ibyaha byacu nk'uko natwe barabitugirira, ntuduhane ibitwoshya, ahubwo dukize umubiri, kuko ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro ari ibyawe ubu n'iteka ryose. Amen. Nyagasani, bumbura akanwa kacu. Mana, tewe kudutabare. Duhagaze cyubahiro kibi cya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Amen. Duciye bugufi tugiye kwakira korali turajya hera ihimbaza Imana, iraza gukurikirana na korali Sanga Umukiza. Korali turajya hera gukurikirana na korali Sanga Umukiza, amakora asabe magufi. Natwe duhimbaza Imana muri zaburi y'uyu munsi, zaburi ya 89, turahera ku murongo wa 19. Duhaguruke dufatanirize hamwe guhimbaza Imana muri zaburi y'uyu munsi, zaburi ya 89, turahera ku murongo wa 19. Soma igice kimwe cy'umurongo, namwe muranyakira mu kindi gice gikurikiye cy'umurongo. Zaburi ya 89, turahera ku murongo wa 19 tugeze ku murongo wa 29. Ndasoma igice kimwe cy'umurongo, namwe muranyakira mu gice gikurikiye cy'uwo murongo. Kuko ingabo idukingira ari Uwiteka, cya gihe wabwiriye abakunzi bawe mu byo beretswe uti, mpaye umunyambaraga gufasha kwanjye. Mbonye Dawidi umugaragu wanjye, ikiganza cyanjye kizajya kibana nawe. Umwanzi we ntazamutungura, nanjye nzakubita ababisha be bagwa imbere ye. Ariko umurava wanjye n'imbabazi zanjye bizabana nawe, nzashyira inyanja mu ntoki ze. Azantakira ati, Data, ni wowe Mana yanjye. Kandi nzamuhindura imfura yanjye, nzamubikira imbabazi zanjye iteka ryose. Icyubahiro kibi cya Data wa twese
n'icy'umwana n'icy'umwuka wera nk'uko cyahozeho mbere na mbere na n'ubu niko kiri kandi niko kizahora cy'iteka ryose. gusomerwa turagisanga mu gitabo cya kabiri cya Mose cyitwa Kuva igice cyaho cya 14 duhereye ku murongo wa 15. Igice cya mbere tugiye gusoma no gusomerwa turagisanga mu gitabo cya kabiri cya Mose cyitwa Kuva igice cyaho ni cya 14 turahera ku murongo wa 15. Uwiteka abaza Mose ati, ni iki gitumye untakira? Bwira Abayisiraheli bakomeze bagende. Nawe umanike inkoni yawe, urambure ukuboko hejuru y'inyanja uyigabanye, Abayisiraheli bace mu nyanja hagati nko ku butaka. Nanjye ndanangira imitima y'Abanyegiputa bajyemo babakurikire, mbone kwihesha icyubahiro kuri Farawo no ku ngabo ze zose no ku magare ye no ku bahetswe n'amafarashi be. Abanyegiputa bazamenya yuko ndi Uwiteka nimara kwihesha icyubahiro kuri Farawo no ku magare ye no ku bahetswe n'amafarashi be. Marayika w'Imana wajyaga imbere y'ingabo z'Abayisiraheli arahava ajya inyuma yabo, ya nkingi y'igicu iva imbere yabo ihagarara inyuma yabo, ijya hagati y'ingabo z'Abanyegiputa n'iz'Abayisiraheli. Bariya ibabera igicu n'umwijima, abandi ibabera umucyo bamurikira nijoro, ntibegerana iryo joro ryose. Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja, Uwiteka ahuhisha umuyaga mwinshi uva iburasirazuba ijoro ryose, usubiza inyanja inyuma, amazi agabanyamo kabiri, maze hagati yaho yari hahinduka ubutaka bwumutse. Abayisiraheli bajya mu nyanja hagati, baca nko ku butaka, amazi ababera nk'inkike iburyo n'ibumoso. Igice cya mbere musomye naho kigarukiye, nimwakire neza ijambo ry'Imana. Igice cya kabiri tugiye gusomerwa tugisanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakolosayi igice cyaho cya mbere. Igice cya mbere cy'urwandiko Pawulo yandikiye Abakolosayi. Reka some. Pawulo wagizwe intumwa ya Kristo Yesu nk'uko Imana yabishatse, na Timoteyo mwene data, turabandikiye bene data bo muri Kristo bera bo kwizerwa bari Kolosayi. Ubuntu n'amahoro bibe muri mwe biva ku Mana Data twese. Dushima Imana se umwami wacu Yesu Kristo uko tubasabiye iteka ryose, kuko twumvise ibyo kwizera kwanyu mwizeye Kristo Yesu n'urukundo mukunda bera bose, kubw'ibyiringiro by'ibyo mwabikiwe mu ijuru, ibyo mwumvise kera mu ijambo ry'ukuri ku butumwa bwiza bwabagezeho namwe, nk'uko bwageze no mu isi yose, bukera imbuto bugakura, nk'uko no muri mwe mwazeze uhereye wa munsi mwumviyemo mukamenya ubuntu bw'Imana by'ukuri, nk'uko mwigishijwe na Epafura umugaragu mugenzi wacu dukunda, wabereye umukozi ukiranuka wa Kristo wo kubagaburira ibye, kandi watubwiye iby'urukundo rwanyu muheshwa n'umwuka. Nicyo gituma tudasiba kubasabira uhereye igihe twabyumviye, twifuza ko mwuzuza ubwenge bwose bw'umwuka no kumenya kose, ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, mugende nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu, mumunezeze muri byose,
mwere imbuto z'imirimo myiza yose kandi mwunguke kumenya Imana mukomereshejwe imbaraga zose kuko ubushobozi bwayo bw'icyubahiro bungana ngo mubone uko mwimanganya muri byose mutihanganana ibyishimo mushima Data twese waduhaye kuraganwa n'abera umurage wo mu mucyo. Niwe wadukijije ubutware bw'umwijima akadukuramo akatujyana mu bwami bw'umwana wakunda. Niwe waducunguje amaraso ye ngo tubone kwabarwa ibyaha byacu. Ni nawe shusho y'Imana itaboneka, niwe mfura mu byaremwe byose kuko muri we arimo byose byaremewe, ari byo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi, ibiboneka n'ibitaboneka, intebe z'ubwami n'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose. Niwe wabiremye byose kandi rero ni nawe byaremewe. Yabanjije byose kandi byose bibeshwaho nawe. Niwe mutwe w'umubiri, niwe torero kandi niwe tangiriro n'imfura yo kuzuka mu bapfuye kugira ngo abe uwa mbere uhebuje byose, kuko Imana yashimye ko kuzura kwayo kose kuba muri we. Kandi imaze kuzanisha amahoro amaraso yo ku musaraba we, imwiyungisha n'ibintu byose ari byo ku isi cyangwa ibyo mu ijuru. Igice cya kabiri cyasomewe nta kigarukiye. Hallelujah. Hallelujah cyane. Hallelujah, hallelujah. Yesu ahimbazwe. Mwaramutse neza nanone. Hallelujah. Yesu ashimwe. Ndashimye Imana kuri uyu munsi, umunsi mwiza udasanzwe. Nakoreka nshimira Imana iyi minsi ibiri turangije. Umunsi w'ejo watubera umunsi mwiza udasanzwe. None yaduhaye n'uyu munsi nawo ngo tubunezererwemo. Amen. Ejo twageze ahantu henshi, none uyu munsi uruzinduko rw'ababyeyi bacu rwagombaga gusorezwa ahangaha ku cyicaro gikuru cy'itorero Anglikani diyoseze ya Gahini. Amen. Turabyishimiye twese mbega. Hallelujah, hallelujah. Rero mpagurukijwe no kugira ngo twakire abashyitsi. Uyu munsi birumvikana hari abashyitsi benshi batandukanye, ariko hari abashyitsi b'imena tudasanzwe duterana nabo uyu munsi, cyane cyane nibo ndi bwakire kugira ngo twese tubakire. Ubwo ndavuga kuri mikoro, ariko abandi mwese turabakire. Kamanze mere kuri mwese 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 mwese. Hallelujah, hallelujah. Ubwo nagira ngo tubohoke tubone ko twakira abashyitsi bacu tumaze iminsi twifuza ko badusura. Your Grace ni umunsi ukomeye uyu munsi, kuko twifuzaga ko mubana natwe rwose. None byasohoye, mwaje guterana natwe muri katedrale yitiriwe Yohana Wera. Ndi umwepiskopi w'iyi diyoseze. Tushime Imana cyane. Amen. Rero tutarakira abandi, tugiye gusaba Archbishop na Madame tubakire mikoro itari yajyamo utundi twinshi. Hallelujah. Muze musoza itorero rwose, tubakomere mu mashyi tunezerewe. Amen. Hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Umwaka mwiza. Umwaka mwiza muhire mwese. Imana imuduhane mwumugisha. Ariko ndekera ahangaha abanza baramutse hanyuma tujye kwicara. Haleluya. Haleluya. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Mbifuriza umwaka mushya muhire wa 2023 ngo Uwiteka azabatungure. Twararitse abayobozi bacu dukorana muri iki gice, ubundi tujya mu karere twisanzuye tukagenda uko dushakaho n'inshuti zacu n'abayobozi bacu baradufasha mu bihe byose, ariko Archbishop wacu yaje bagombaga kuba hano. Yesu ashimwe. Turanezerewe cyane rero, kandi mufashe kwakira abayobozi b'uturere baje kubana natwe mu turere two dukoreramo. Haleluya. Ngiye gusaba meya w'akarere ka Kayonza aze adusuhuze. Nyakubahwa meya. Yesu ashimwe. Turashima Bishop ko yadutumiye muri iki gikorwa cy'amasengesho kandi no kuza gufatanya nawe kwakira Archbishop. Nawe ni inshuti yanjye twarakoranye ahandi hantu, ariko kuba tuhuriye ahangaha nabyo ndabyishimiye. Murakoze cyane. Reka rero meya w'akarere ka Nyagatare nawe aze asoze iteraniro. Haleluya. Haleluya. Nitwa Gasana Steven, ndi umuyobozi w'akarere ka Nyagatare. Hano nahaza mu buryo bubiri cyangwa butatu. Icya mbere nicyo bavuze ko dayosisi yacu ya Gahini ariyo ikorera na Nyagatare, igera Nyagatare. Ubwo rero nk'umuyobozi w'akarere byanzana kuko itorero ryacu dufite ibyo dukorana mu rwego rw'ubuyobozi kandi bifitiye akamaro gakomeye ubuzima bw'abaturage. Ariko nanaza nk'umukristo. Impamvu ya kabiri, naza nk'umukristo kuko ku giti cyanjye mfite attachment ikomeye cyane ku itorero ryanjye rya Anglikani n'ababyeyi banjye n'imiryango yanjye. Iyo ni impamvu ya kabiri. Impamvu ya gatatu ni uko Bishop antumiye ndetse na Archbishop antumiye naza, niyo naba ntari umukristo ntari n'umuyobozi, kubera ko ni inshuti kandi n'ababyeyi beza. Ubwo rero bantumiye nabwo naza. Tugiye mu mwanya wo kwakira ubutumwa bwiza, agiye kuririmba indi korali special impuzamakorali abagisiyoni. Abafite ibi bitabo, indirimbo tugiye kuririmba turayisanga kuri page ya 9, ariko mu bitabo bisanzwe by'indirimbo ni ya 227 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Iyo korali rero ihagaze tugiye guhimbaza Imana. Ururembo rwa Dawidi umwami.
musozi wa Gahini ntabwo ari mushya kuri jye, nta nubwo ari bwo bwa mbere, ngira ngo maze kuhagera akatari gake. Ibuka visite ya mbere yanjye ya Gahini yari 1993 mu kwezi kwa 10. Nje mu mishinga y'umuryango witwa Compassion. Hirya ahangaha sinibuka hariho rwa Nkuba cyangwa se sinibuka rw'Inkuba, kandi ibyo bihe byari mu bihe bikomeye. Hanyuma dusura imishinga, ibuka ngera haruguru mpasanga zifunze, umenya bari bashaka gushyiraho ababishopu, ariko hari geregere cyangwa se hari umenya bitari bimeze neza cyane. Dongera kandi kugera Igahini 94, ngira ngo tukinjira muri ibi bice n'ubwo ni bwa mbere bazanye cyangwa se bafashije guhindura amazu yari hepfo ahangaha, tuyazanamo abana tugiye dukura hirya no hino. Amazu ari ahangaha abiri n'uva abiri cyangwa se 3 twagerageje guhindura icyo gihe, turayavugurura hamwe na za Kayonza rero n'ahandi. Kuva icyo gihe kugeza Kigali ifashwe. Hanyuma kandi bamwe ntibabizi ariko nakomeje nkora icyo gihe umuryango wa Compassion, nshinzwe kuyobora umuryango hano no kuwutangira neza nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. 94 rero 95 mu kwezi kwa 6 nibwo twasubiye muri Amerika. Twari tubarageze i Nairobi 93 mu kwezi kwa 6, kandi ndumva twari tumaze igihe kirekire tuba muri Amerika, ko twari twagiye muri Amerika 84. Nimubwumvara ubutumwa bwiza burahindura, ngo ubwo butumwa bwabagezeho namwe nk'uko byageze no mu isi yose, kubera imbuto bugakura. Hari imbuto zavuye kuri uyu musozi zambukira hakurya Uganda, hari imbuto zavuye kuri uyu musozi zigera Kenya, hari imbuto zagiye kuri uyu musozi zigera i Burundi, hari imbuto zavuye kuri uyu musozi zikwira East African region yose. Imana ihabwa icyubahiro. Ariko ntitukwiye kuvuga ibya kera gusa, dukwiye kuvuga n'iby'uyu munsi. Ariko ntitukwiye kuvuga guhinduka kwa kera gusa, dukwiye guhinduka n'uyu munsi. Uko guhinduka kuvaho rero kuva kukuzuzwa kumenya Imana, ukayimenya imbere y'inyuma, ukamenya ubunini bwayo, ukamenya ubugari bwayo, ukamenya imbaraga zayo, ukamenya aho itabara, ko itabara aho rukambye, aho ikomeye. Ngo nicyo gituma tudasiba kubasabira uhereye igihe twabyumviye, twifuza ko mwuzuza ubwenge bwose n'umwuka no kumenya kose, ngo mumenye neza iby'Imana ishaka. Kumenya Imana ntako bisa. Iyo wamenye Imana umenya uwo wiringira, iyo wamenye Imana umenya ugutabara. Nakari ijambo ry'Imana rivuga ngo nta handi nakumburira amaso, ngo si ku misozi, si mu bapfumu, si ahandi. N'umuvandimwe aragutenguha, n'umubyeyi aragutenguha, na murumuna wawe na mukuru wawe, na so wanyu na nyoko wanyu na nyogosenge, ariko Imana ntabwo yigera idutenguha. kandi bahishukirwe neza ko kugutura
ndetse gutanga bihesha umugisha kuruta guhabwa. Tuzi kuduha ibirenze ibyo twaguha, ariko mu bice tubashije gutanga mwami tubihererwe umugisha. N'abadatanze kubera ko badafite icyo bafite, sengeye mwami ngo uhaze kwifuza kwabo, nabo bajye babona icyo batanga mu nzu yawe, bahabwa umugisha. Kugira neza kwawe kutubeho twese, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Murakoze cyane. Your Grace, the Archbishop of the Anglican Church, my Lord Bishop, banyakubahwa mayors, banyakubahwa the clergy, barimo bakidikoni, abapasiteri, namwe abakirisitu bagenzi banjye. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Munyemerere none ahangaha twagize amahirwe, twabonye abashyitsi b'Imana n'amashyi menshi n'impundu. Murakoze cyane. Hari abantu bakorana nanjye cyangwa dukorana umurimo umwe, abayobozi baraza kubwira byinshi ndetse amagambo anezeza. Munyemere rero ndegeraho bashimire abashyitsi bacu, tubifurize umwaka mwiza, maze Yesu utanga ibyiza byose ntabibagirwe. Murakoze cyane. Your Grace Archbishop w'itorero Anglikani mu Rwanda, mubereye umuyobozi, Nyakubahwa Bishop w'itorero ryacu muri Diocese ya Gahini, banyakubahwa bakidikoni muteraniye hano, banyakubahwa pastor mwese muri hano, Metron wa Mothers Union w'itorero ryacu Anglikani mu Rwanda, Metron wa Mothers Union wa Diocese yacu ya Gahini, abayobozi bose b'abanyacyubahiro muteraniye hano, barimo mu nzego za leta ndetse n'abikorera ku giti cyabo, abagize komite ya Fathers Union ya Diocese ya Gahini, namwe bakristo mwese ba Diocese ya Gahini, mbere na mbere mbanje kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nyakubahwa Archbishop, muri rusange mbere na mbere turabashimira ko mwafashe uyu mwanya kugira ngo muze gusura Diocese yacu ya Gahini no kureba ibikorwa byayo. Ndagira ngo dufatanije twese hamwe dukomera amashyi Nyakubahwa Archbishop ndetse n'Imana yacu yamushoboje kugira ngo icyo gikorwa kigerweho. Turagabira abantu bacu, turaborozi, turoroye, dufite inka nziza, dufite n'andi matungo, ariko uyu munsi Nyakubahwa Bishop wacu ndagira ngo mu byubahiro byanyu, Archbishop ndagira ngo mu byubahiro byanyu muhaguruke na mama Archbishop. Mwigira imbere, nasabaga ngira ngo muri kwirebera iyi nkoni turayibahaye, ni icyemezo kigaragaza ko tubahaye inka ariyo njyana nziza. Nimusohoka turayibereka, iri hano nta nubwo iri kure,
twayizanye iri hano, ndetse iyi ngofero nayo turabizi ko mufite iyindi nyiricyubahiro, ariko iyo ngiyo niyo kujya mujyana mu ifamu kugira ngo izuba ritabica. Mukajya mugenda kugira ngo izuba ritabica mujya kureba amatungo. Mu ivugabutumwa, mu iterambere, aho hose yarabizamuye. Imana yo mu ijuru ikomeza kandi tugirire neza. Rero nawe twamugeneye inka, twayimuhaye inyana nawe nziza yigira imbere. Twamugeneye, twamugabiye, mukoma amashyi. Twamugabiye inyana nziza, nayo iri hanze, nasohoka turayimwereka nawe inejeje. abagore ni beza cyane, kandi abagore bantumye ngo baragukunda cyane. Yesu ashimwe. Papa wacu turagukunda. Yesu abamugisha. Rero abana badamu ba paruwasi ya Gahini bamwita Mukamisha, ni presidente. Ndagira ngo muhe umunota umwe akugezeho ijambo rikwakira muri paruwasi yacu ya Gahini. Imana ibahe. Nyakubahwa Archbishop wacu na madamu, Nyakubahwa Bishop wacu wa Diocese ya Gahini na madamu we, Nyakubahwa Bachidikoni wa Diocese yacu, Nyakubahwa bapasiteri bacu, Nyakubahwa abakristo bacu, turabashimira kubw'aka kanya muduhaye nk'abadamu bo muri katedrali ya Gahini. Tukimara kumenya inkuru y'uko muzadusura twarishimye, twifuje kuba twaha impano umubyeyi wacu mama mukuru wa Archbishop. Twabasabaga ngo mwigire hino tuyibakirize. Murakoze. Ibyo twakoze amaso yacu arabireba,
nyakubahwa bishop bamuhaye inka, twe Mothers Union hari umunsi natwe tuzamugabira, ntabwo ari uyu munsi, ariko icyo twamugabiye cya mbere ni ukumuha amaguru y'abavugabutumwa. Haleluya, haleluya. Ndumva ari mu mateka aribwo bwa mbere muri diyoseze ya Gahini tubonye imodoka yanditseho diyoseze ya Gahini Mothers Union. Yesu ashimwe. Ndabashimira mwese abapasitori mwese, twagize amahirwe duteranira hangira ngo nibwo bwa mbere nyuma yo kugura iriya modoka. Abapasitori mwese, abanyakubahwa bakidikoni mwese, nyakubahwa bishop, mwarakoze cyane. Muri rusange abakristo mwese, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Ejo nanjye narishimye nyibonye twaye aba Mothers Union kabageza Kabarore, narishimye ivavanye Kabarore kabageza Nyagatare, naye numvaga ari ishema, ndavuga ngo data wo mu ijuru ahabwe icyubahiro. Haleluya. Uriya muhigo twawuhiguye mu mezi 4. Yesu ashimwe. Ni umuhigo twahiguye mu mezi 4. Nyakubahwa Presidente, ni umuhigo twahize muri 2019, hazamo korona birahagarara, 20 korona irakomeza birahagarara, 21 ako 22 ibintu bimaze gusa nkaho bigenda neza. Imana itweretse icyerekezo, turavuga ngo ni byiza ko twahigura umuhigo twahize. Data wo mu ijuru yaradufashije, abatware bacu bose baradufashije, urubyiruko rwaradufashije, ariko turashima Imana cyane birenze uko twebwe twibwira. Imana yo mu ijuru igira neza, buri muntu wese ufite icyo yatanze imuha umugisha kandi imugirire neza. Rero banyakubahwa, rwose ndasaba nyakubahwa papa wacu aherekejwe na nyakubahwa bishop amutegereza ariko basubireyo. Aka turashaka gutanga kado Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Rero twemera agenda, ako twemera n'umuco nyarwanda. Nagize amahirwe rero Imana umugabo mwiza, abantu bose bashima nanjye nshima, ariko ubwo nyine urumva ni njye yabanje kubera mwiza, sibyo nyakubahwa meya ntubizi. Reka rero amvugire. Yesu ashimwe cyane. Agiye kumvugira ijambo. Siko bimeze se? Turubaha, tukubaha bose, Imana imuhe umugisha. Reka tuvugire ijambo. Yesu ashimwe. Iri jambo riraremereye kandi aba bantu nibo bavunitse rwose. Icyo ukora reka mprofite nanjye ngira abayobozi banjye ijambo ry'abagore. Yesu ahimbaze. Hallelujah. Your Grace, Mama Presidente, nanjye mbashimira abagore cyane. Bagiye bagira initiative nanjye zintungura. Kandi ubumwe bwabo ni imbaraga zitabaho nyambona. Nanjye ndabashimiye mbere yo kuvuga ijambo ryanyu mu izina ryanyu. Rero nyakubahwa Mama Presidente, ngibanga ndarizi aba bantu babageneye impano nziza, inyana nziza pe. Hallelujah. Nziza pe. Umva, barayirambagirije bayishyiraho, murayishima. Imana ibahe umugisha, muduhesheje ishema kandi Imana ishimwe ko munezerewe. Ni mu muhobere rero, ngewe ntabwo ari nyumuhobere, ni mu matazi. Profeta. Inka iri hariya hanze, nidusohoka murahita mwakira inka yanyu. Your Grace, biragoye kubivuga
ariko reka ngenekereze gakeya. Ndashaka gukoresha umwanya muto. Icya mbere, twabakiriye n'umutima wacu wose, murabizi. Kuva ejo turi kumwe namwe, twabanye hano namwe, twabakiriye tuguwe neza. Imana irabizi ko imitima yacu iguwe neza, kuko n'ubundi n'ubusanzwe dukunda kwakira no mu miryango yacu dukunda kwakira, ariko dukunda no kubaha, kandi abo kubahwa barubahwa. Noneho by'umwihariko iyo mufite umuyobozi mwiza ubitaho, ufite icyerekezo, ubaye umugisha ku itorero, ni akarusho. Tuguwe neza rero rwose. Hari igihe twiye kubitekereza, Archbishop na madamu bafite akazi kenshi, birabananira, bitindamo, dusa n'ababishyira ku ruhande. Tubonye iyo cyasi biba igihe kigufiya, ariko Imana idufashe muzongere mubone umwanya muremure, nk'iminsi 4 cyangwa 5, muyimare muri diyoseze yacu. Amen. Rero munyemerere gatoya, nshima Imana ko mwabashije kubona uwo mwanya wo kuza kudusura, mugasura ahantu hake, ariko ibyo mwabashije kubona bike byabanejeje, twabishimiye Imana. Bari bifite umuntu kuyobora, ufite amatsiko ukibaza, naza biragenda bite, azareba iki, bizagenda gute. Iyo ugize umugisha ukabona aguwe neza, nawe uranezerwa. Natwe bijya bitubaho iyo tugiye mu maparuwasi bakaduha inka. Hari ahantu nigeze kujya bampa inka, ndanezerwa, ngira amarangamutima nka mama Archbishop. Noneho umukristo umwe aravuga ati yayishimiye disi, aranezerwa. Ndeba umutima abakristo baba bafite, kwishimira ko twe twishima. Naraje ndasenga, mbwira Imana, ndavuga ngende iki kubona abantu bahangayika ngo nishime jyewe, ntabwo bisanzwe. Rero nanjye ubona abasha kubikorera, nabikora. Kandi namwe mw'abapasitori, mwe bakidikoni, mwese mw'abakristo, namwe mutagira ngo turabikora cyane kubera Archbishop, ariko namwe icyo nashobora gukora nagikora, kandi murabizi. Rero ikinezeza umuntu cyose ubashije kugikora, jya ugikora mu buzima bwawe. Ni Imana idushyira kuri iyi si. Rero dushimye Imana kandi twabakiriye. Nagira ngo mbabwire, diyoseze yacu hari abantu benshi njya kuba bishop bari bafite ubwoba, buri wese akambwira bizagenda bite. Bamwe bari bazi ibibazo byabaga bihari hirya no hino, nanjye numvaga mfite ubwoba. Hari umupasitori wacu umwe wigeze kumbwira, ati ariko ko mbona ugiye kuba bishop, nibura wagiye ahandi mu yindi diyoseze. Yabivugaga undi muntu abyumva, aravuga ati umuntu ntabwo gukunda, arakwanga, ati kuki adashaka ko mubera bishop. Ndamubwira uyu muntu n'inshuti yanjye, hari ibyazi atinya wenda ko nabijyamo, ariko ndavuga Imana niba ibizi, nta kibazo cyose, turi amahoro. Rero diyoseze yacu ni nziza, kandi bishop wacu yakoze imirimo ikomeye. Legacy niyo twubakiyeho, imirimo myinshi Bishop Alex yatanye niyo twubakiyeho, niyo mpamvu diyoseze yacu ikomeje n'uyu munsi. Haleluya. Haba harabaye ibibazo twese natwe uyu munsi birahari, haba n'ibindi wenda bizaza, ntawavuga ngo ni igitangaza. Ibibazo iyo bije bivaho ku gihe cyabyo. Turashima Imana ko hari byinshi bimaze kuvaho tubibona. Haleluya. Ni kubw'imbabazi z'Imana rero, si kubwacu at all. Muri ibyo yaravuze ngo singira icyiza nkora, ngo nibeshejweho n'ubuntu bw'Imana gusa. Ayo niyo makuru. Your Grace, Madam Archbishop, ba Mayors, ayo niyo makuru ari muri diyoseze ya Gahini. Ni ubuntu bw'Imana really. Na support muduha Your Grace. Abo bakristo babyumve, buriya CBSI ni initiative ya His Grace. CTA ni initiative ya His Grace.
amashuri ya ECD twubatse 10 nangahe twasapoti 15 16 10 nangahe arya I don't remember. Hari atanu ya UNICEF bubatse yose, hari n'aya maparuwasi n'amakanisa twagiye dutunganya akora nka ECD 10 nangahe, ntabwo nibuka neza imibare. Ibyo ni initiative ya His Grace. Amen. Ubwo rero tuvuga iki? Twebwe turanezerewe rero. Abamasazi batanze inyana nziza, abafadazi batanze inyana nziza, mw'abapastori mwe nimuhagurukiye mwese n'abakidikoni. Haleluya. Abakidikoni muze hano, abamasazi ntimwabonye ko babikoze se? Mureke dukopere nta kundi, namwe muze hano. Haleluya. Aba bantu b'Imana rero, uyu ni akidikoni wa Nyagatare, uyu mugabo ni akidikoni wa Gakenke, akidikoni wa Karangazi, akidikoni wa Gahini, akidikoni wa Kabarore, duwaye akidikoni wa Rukomo. Amen. Ubwo rero natwe n'abapastori muhaguruke good. Aba bapastori mure cyakora mwaka byarana. Sinzi ko navuga, Imana ihimbazwe gusa. Twabageneye umva inka nziza koko yo Grace. Ngwino nawe tuguhobere na madamu. Tuyibahe. Iri hanze aha ngaha murayibona. Ariko rero irahiga y'abagore, igahiga y'abagabo, igahiga zose. Hallelujah. Yes, I must. Irahiga y'abantu bose. Hallelujah. Ntabwo ushaka kuza Igahini hano ngo utahe utajyanye inka, ntibibaho. Amen. Meya wa Nyagatare ntubizi, meya wa Kayoza ntubizi, meya wa Gatsibo ntubizi. Aba bantu bafite ifamu, ubwo rero nibyo Imana ibamugisha. Inka yanyu iri hanze hariya murayibona, turabashimiye. Ubwo rero mwicare mugwe neza, n'abandi mwicarire. Fasha aka kanya kugira ngo mbasabe niba hari n'abari hanze binjiremo rwose. Protokole nimushaka mume muziretse, n'abari hanze binjiremo, n'abahagaze bicare. Archbishop agiye kutubwira ijambo, kandi ni ijambo rikomeye. Amen. Imana ibamugisha rero. Your Grace ndakwakiriye. Ubwo nubona ko ari ngombwa ko mami nawe agira icyo atubwira, protokole ni yawe, ntabwo jye namuha protokole. Ni yawe Your Grace. Nabonye mwatanze urugero, reka mureke banze. Yesu ashimwe. Nta byinshi mfite mvuga, ni ukuri nshishijwe bugufi n'urukundo mwatweretse n'ibyiza twaboneye aha ngaha. Imana yacu yahabwe icyubahiro. Amagambo magufi mfite yo gushima ni ugushima ibyiza tuboneye aha ngaha. Ni ukuri narimo mvuga mutugize abatunzi. Ni ukuri mwakoze kutugabira, twashimye. Imana nyir'ubutunzi bwose isubiza aho mukuye. Muragahora mufite ibyo mutanga, murakagira ababaha namwe nk'uko mwaduhaye ko mwanejeje umutima wacu. Ariko ikirenze icyo ngicyo, turashima ibyiza mukora muri iyi diyoseze. Twabonye kuva ejo, twabonye impinduka aho twagenze, twabonye imirimo myiza mo murakora. Imana ibakomereze amaboko, ibakomereze gushaka, ibakomereze gushaka mufite by'itorero n'imirimo myiza mo murakora. Imana kandi barebe, ibahembere imirimo myiza mo murakora. Ubwa mbere bwo banyakubahwa bakozi b'Imana dufatanije umurimo, banyakubahwa abayobozi mu nzego bwite za leta, inshuti zacu, abo twabanye benshi muri mwebwe,
bakristo bene data bavandimwe, Imana ibahe umugisha. Ntabwo bisanzwe kandi abantu b'intwari bakora ibintu bidasanzwe. Mwatweretse ukwizera kwanyu ko kungana kandi mwarabyerekanye. Mwatweretse urukundo rwanyu kandi Imana yarabidutegetse ngo dukundane. Mwatweretse umuco nyarwanda kandi tugomba kuwukomeraho, kuko Kristo ntawanga ahubwo arawukunda, ahubwo ni nawe ashyigikira. Mwatubaniye, mwatubereye imfura z'Abanyarwanda. Urukundo rwanyu rero turarwakiriye mu izina rya Yesu. Ubucuti, ubuvandimwe, gukorera hamwe turabyakiriye mu izina rya Yesu. Iyi diyoseze ifite aho ivuye, ifite n'aho ageze. Turashimira ababanje, turashimira aho bageze, turashimira na Bishop Manase afatanije namwe mwese aho mukuye iyi diyoseze n'aho muyigejeje. Ukwizera kwanyu, ugukorera mu mucyo kwanyu, ukudacisha ku ruhande, Imana izabiha umugisha kandi byinshi izabibakorera, n'ibyo mutarabona muzabibona. Mu bihe byashize twari dutuzwe no gusabiriza. Tugomba rero kwigira, tugomba kugira aho twigeza. Imana ishimwe cyane. Hari ikintu njya mvuga ndacyitondera kuko nigeze kukivuga numva abantu bagifashe nabi, mvuga ngo umupastori udashobora kwitekerereza, sibyo? Umupastori udashobora kwitekerereza ntashobora no gutekerereza paruwasi ayoboye. Turi kumwe, turi kumwe. Mwabyumvise ibyo ngibyo? N'umusenyeri udashobora kwitekerereza nawe ntashobora gutekereza diyoseze agize ate ayoboye. Ese ibyo biravuga iki? Biravuga ko dukwiye kwiga, biravuga ko dukwiye gufungura amaso, biravuga ko dukwiye kureba hirya no hino, biravuga ko dukwiye kugira ishyaka, biravuga ko dukwiye gukora. N'umubyeyi n'uwo bubakanye mu rugo naho ngaho. Tugomba rero guhaguruka, tugomba gukora, tugomba guhesha Imana icyubahiro, tugomba kugira ahantu tugera. Ndangiza rero kuko ngiye kurangira mbirana, nagira ngo bashimire inka mwaduhaye, muragahora mugaba, muragahorana amata ku ruhimbi, muragahora mukora nk'ibyo mwakoze. Namwe kandi murakagira ababibakoresha. Kare nigeze gushaka kuvuga amahamba ariko ntabwo ndibikore. Amahamba ntabwo ubizi wowe uri umunyabujumbura, uri umunyamujyi. Ubwo wabimenye. Turangiza rero nagira ngo dufatanije na madamu, bariya abana murera, bariya abana mufasha, bariya abana muriho mwigisha, mwongeremo abandi, twagira ngo iyo porogaramu tuyitwerere 500,000. Urakoze. Imana ibahe umugisha. Reka tubasabe mwigire ijuru, dusabe umugisha. Kandi turashima Imana ku bwanyu no gushimira Imana kuri uyu muryango. Ushimye Imana. Ndazi ko navuze ibitureba, ntabwo bijya bintera isoni kuvuga iby'Imana yakoze naho Imana yankoye, kuko n'ubuntu bwayo kandi no kwishimira. Ikindi turashima mu buryo bwose. Reka dusenge.
uri Imana igira neza, watugiriye neza kandi uraha wese yabihamya ku ruhande rwe mu buryo bwe. Uri Imana yadukunze, uranabitwereka, kandi urwo rukundo rwatuviriyemo kukumenya, kandi abakumenye wabahaye kuba abana bawe. Turi mu rugendo rero. Uri Imana itanga amahoro, igira neza, ibyo yadukuriye muri uru Rwanda naho turi naho duhagaze uyu munsi ntawabyirengagiza, uhabwa icyubahiro. Reka rero ayo mahoro utanga rutuko umuntu wese yakwibwira, akomeze kuturinda, aturindire imitima, aturindire ubwenge, aturindire abacu n'ibyacu, turushizeho gushaka kukumenya no kugukunda no gukunda umwana wa Yesu Kristo umukiza wacu. Maze umugisha w'Imana ishobora byose, Imana Data, Imana Mwana, Imana Umwuka Wera, bane natwe nk'uko twabaye aha ngaha, ube mu miryango yacu mito n'imigari, ube mu byacu, ube muri iki gihugu dukunda, ube mu itorero ryawe, uwo mugisha uduherekeza aho tugenda hose none n'iteka ryose. Amen. Imana ibagire neza, turabakunda. Umunsi mwiza, mwakoze kudukunda, kandi reka tubemerere ko tuzagaruka. Imana ibagire. Amen. Iya rwose ni yawe. Nyakubahwa Archbishop, mumaze iminsi igera kuri 2 muri diocese ya Gahini, uruzinduko mbere na mbere rwarugamije iki? Uruzinduko rwari rugamije kwifuriza umwaka mwiza diocese ya Gahini amaso ku yandi. Uruzinduko rwari rugamije gusubiza ubutumwa twari twatumiwe umwaka ushize wo gusura diocese tukabyemera, ariko ntitubishobore. Ariko cyane cyane ko hari ukwifatanya n'abakristo bo muri diocese ya Gahini, kunezeranwa nabo, kwishimana nabo aho umurimo w'Imana ugeze muri diocese. Ejo mwakoze igikorwa cyo gusura amaparuwasi amwe muri diocese ya Gahini, niki cyabakoze ku mutima? Icyadukoze ku mutima mu maparuwasi twasuye, paruwasi twabanjirijeho, twasanze ikintu rwose cyankoze ku mutima. Barubatse urusengero rw'igitangaza, barubatse inzu nziza ya pastori, ariko igisingiye byose barubatse ishuri rya ECD kuri initiative yabo, bivuye mu maboko yabo. Harimo abana barenga 150, bafite umwarimu
ni igitangaza. Nashimiye Imana, narishimye kubona bagira iyo initiative, paruwasi igira iyo initiative yo kubaka inzu y'ibyumba bitatu bita ku bana b'incuke. Ikindi cya kabiri ni uko twasuye aho aba mothers bari bahuriye, bavuye representation ivuye mu maparuwase n'ivuye muri diyoseze, bagahurira hamwe bahujwe no kwiga ijambo ry'Imana, bahujwe no guterana umwete, bahujwe n'ishyaka ry'itorero, bahujwe no kumva ubutumwa bwiza. Nacyo icyo cyadukoze ku mutima. Aho ngaho kandi twasanze urusengero rwiza rwubatse neza, rurimo amakaro meza, n'inzu ya pastori nziza irimo amakaro nziza. Aho Imana iri tujyana ni heza cyane. Hanyuma tujya ku bucidikoni bwa Karangazi, bariho barubaka urusengero badakora runini, rurimo amakaro meza y'igitangaza, ahantu bafite hegitari zigera ku 10, ni ahantu bafite imirima y'ibigori itagira ukuntu ingana. Ni ahantu abakristo baje bitabiriye ari benshi, aba mothers, aba fathers. Ni ahantu badukunze, batwereka urukundo, baratugabira, nimugoroba baraducumbikira, tugira igitaramo cyiza, baravuga ubutumwa, itorero rirakura. Amakuru batubwiye kandi natwe twabonye nuko aho hantu itorero rikuze mu kanya gato, paruwasi ikuze mu kanya gato. Ubucidikoni bugizwe n'amaparuwase 8 n'amakanisa 37. Hari umurimo hakozwe, hari icyo Imana ikoze. Ryavuga butumwa tuvuga nararibonye, kwa kwigisha no guhugura pastor tuvuga narabibonye, kwa kwita ku bana b'incuke narabibonye. Ikintu cyadukoze ku mutima mu gusura amaparuwase ni ishyaka ryo gukora, ni ishyaka ry'imirimo myiza yigamije kubaka itorero, ni ishyaka ry'ivuga butumwa, aho duhura n'abamathers bo muri diyoseze yose bakoraniye hamwe. Ikindi cyadukoze ku mutima kubona abamathers bo muri Igahini bishyira hamwe bakagura minibisi yabo. Ubundi kwasteri kera twategereza ngo Abongereza Mothers Union yo mu Bwongereza ngo izaduha Land Rover, ariko iyo initiative icyo kintu cyadukoze ku mutima. Ikindi cyadukoze ku mutima ni insengero twabonye zubatse, ni insengero zirimo amakaro, ni inzu za pastori zirimo amakaro. Ibyo bintu byadukoze ku mutima cyane. Ukwitanga, kuva ku kwizera, kuva ku gukunda Imana, ibyo bintu byadukoze ku mutima. Bivuze iki rero ku bakristo hano, kuko harimo ikintu kijyanye no gukora kandi uvuye ku bakristo, ikintu cyo kivuze iki? Ikintu kijyanye no gukora ni ibintu nibaza yuko bivuye ku mutima. Paul mu Bakolosayi ashimira abakristo b'i Kolosayi, ikintu cya mbere yabwiye ngo arashima imbuto z'ubutumwa zavuzwe zigahindura abantu kandi nabo bagahinduka, kandi muri uko guhinduka bagakora imirimo myiza ngo ivuye kubwo kumva ijambo ry'Imana. Hano rero naho twabonye abantu bafite kwitanga, twabonye abantu bakora bashaka guteza diyoseze yabo imbere, twabonye abantu bakora bashaka kwiteza imbere, twabonye abantu bashaka ko abandi baza kugakiza. Iyo ubona paruwasi itangizwa n'abantu 5, paruwasi yatangijwe n'abantu 5, uyu munsi kabiri nk'abantu barenga 400. Aho ngaho nivuga butumwa rikomeye, aho ngaho ni intangarugero. Ibyo rero ikindi n'urukundo rwabo, baratugabiye, baradukunze, twarabakuze, natwe hari ibyo twitanze nk'abayobozi b'itorero, ariko kandi natwe ubwacu nk'umuryango. Hano batweretse urukundo rudasanzwe. Rero muri makeya turabona ya revival ya kera, twita iya kera, ntabwo ari iya kera n'uyu. Mu magambo make turakubona ukwizera kugaragarira mu ngiro, mu mvugo no mu mirimo abantu bakora. Turabona ubwitange bugaragara ko kukavuga uti aba bantu b'Imana bafite ukuntu bitanga, bafite uburyo bakora. Turabona abantu bagira bati turashima Imana kubw'umwepiskopi dufite, turashima Imana aho tuvuye n'aho tugeze. Hari akantu usanga gasa nka ibyishimo muri diyoseze ya Gahini bidasanzwe, n'umunezero udasanzwe, kwishimira musenyeri wabo, kumukunda, kumushyigikira. Nibaza ko ari ikintu bivuze mu itorero. Iryo shyaka rero tubonye, urwo rugero tubonye, nirwo dushaka gushishikariza n'abandi no kubwira abandi ngo tugendere mu kwizera, twuzuze kumenya Imana, twuzuzwe kugenda uburyo bukwiriye umwami wacu,
twongerwa imbaraga n'Imana ifite aho yadukuye ikagera n'aho tugejeje. Ibyo biduha ibyiringiro kandi biduha imbaraga zo gukomeza no kureba imbere twishimikije iyo Mana. dusoza hari ku gicumbi cy'ububyutse cyangwa se revival ko bakunda kuvuga, hari igihe ugana none bo mu yandi matora bati ububyutse bwari mu Bangirikani ntibugera uyu munsi wa none ariko umunsi ku gicumbi cyabwo. Mwahagenda 95 muvuze ko mwahageze uyu munsi wa none uko muhasanze n'ejo mu episkopi waho bwa bubyutse buracyahari kujya wenda n'abakeka ko bwavuye muri Anglikani muhamirize ko bugihari. Jewe ntabwo nageze 95, ubwa mbere nageze 93 mu kwezi kwa 10 nishuri imisinga ya compassion. Ubwa kabiri nahageze 94 kuva mu kwezi kwa 5 gukomeza. Iyo rero urebye iyo abantu bavangwa ikanguro ryabaye cya gihe, ntabwo nibaza yuko bariho bajyana n'igihe tugezemo ngo barebe n'ibiriho biba. Jewe ndabona ikanguro muri diocese ya Gahini, ndabona ivugabutumwa muri diocese ya Gahini, ndabona ugukizwa mu bakristo bo muri Gahini, ndabona kwitanga mu bakristo b'i Gahini. Mu ikanguro rya kera twavugaga ngo abantu bagendaga imisozi bagenda batanga ubuhamya yenda itandukaniro nuko uyu munsi Mothers Union ibaha imodoka yabo ikavuga ngo nimukoranire umwe mwese mujye Karangazi mujye hehe, ariko bajyanwa n'ikisi, bajyanwa n'ivugabutumwa, bajyanwa n'ikisi, bajyana no kwitanga, bajyanwa n'ikisi, bajyanwa n'imirimo myiza iranga abamenye Imana. Ese tugeze aho twavuga ngo birarangiye? Oya, ahubwo iryo zina uwo murage ukwiye kudutera ishyaka mu itorero ryose, tugakanguka tugakorera Imana, tukavuga ubutumwa, abandi bakaza kugakiza. Ijambo rwo ku Banyagahini wabasigira? Ijambo nabasigira Abanyagahini, Imana yarabakoresheje muri iyi myaka, Imana ikomeje kubakoresha, nibakomereza aho ngaho, bakomeze bajye imbere, buzuzwe umwuka w'Imana, buzuzwe ubuntu bw'Imana, buzuzwe kumenya Imana, bafatanye na musenyeri wabo, bakomeze kugira ishyaka ry'itorero, natwe tubabonereho, bakomeze uwo murage wakwiye amahanga yose, natwe tuvomemwo, nibakomereza aho ngaho, nibagira ubuhamya bwiza. Bafite intego, bafite imigambi, bafite gushaka kugera kure. Iyo wumva Mothers Union ivuga ngo twaguze Kwastel, Fathers Union kaza ati twe tuzazana ritiko, harya niko bavuze ritiko, urubyiruko bati natwe ntabwo dusigaye inyuma. Ibyo ni igitangaza, ni ishyaka ry'itorero, ni urukundo, kandi urukundo bararwerekana. Izi visite pastorale zirakoze mereza no zindi diocese? Izi visite pastorale twazitangiye mbere ya covid dukoma mu nkokora, ubu rero kongera kuzitangira, ngira ngo tumaze kugira visite pastorale ahatari hake. Izi rero zirakomeza, sinzi ngo tuzagira zingahe muri uyu mwaka, ariko turakomeza kugeza dusuye amadiyoseze yose. Nyakubahwa Bishop uruzinduko rwa Archbishop mwari wakiriye mute rw'iminsi 2 asura diocese yanyu, mwabyakiriye mute? Twarwakiranye umunezero cyane. Archbishop ni umuyobozi wacu, ni uyobora itorero Anglikani ry'u Rwanda, rero kugira ngo asure diocese ni umugisha ukomeye cyane. Ngira ngo niba hari aho mwabonye umunezero, naho n'uyu munsi mwawubonye, rero turanezerewe muri diocese ya Gahini cyane, n'iby'umugisha. Babicaza mu ntebe ndabyuka twari hano berekanaga ko diocese isa nkaho ifite imyenda iremereye cyane, hari bazuye bitandukanye cyane. Uyu munsi yavuga mu rugendo muri Bishop ahangaha, mwavuye uyu munsi muhagaze ahari Imana, hakaba abantu bafite ubushake, nta kintu kigorana, hakaba kwizera, hakaba gukorera mu bunyangamugayo no gukorana imbaraga, nta kintu kigorana. Nanjye numvaga mfite ubwoba mbitekereza, ariko aho bigeze nakubwira ngo rwose 80% birenga byarakemutse. Tuguwe neza, tumeze neza, imirimo tugomba gukora turayikora nta nkomyi, turanezerewe rero turashima Imana. Ariko abantu bajya bumva Gahini nk'ahantu hari igicumbi cy'ububyutse, niki kintu gishobora kuryohera umuntu aje Gahini? Se nakubwira ngo iki icyaryohera umuntu Igahini, ibyo kureba navuga ngo ni nk'iby'ahandi. Icyaryohera umuntu ni imbaraga z'umwuka wera, kandi imbaraga z'umwuka wera ziba mu muntu muri we. Rero iyo ubana n'Imana ukamenya uburyo Imana isanga abantu, ukamenya imbaraga z'umwuka wera, nibwo umenya Gahini ikirusha ahandi iyo ugeze ahantu. Kandi iki nakubwira, nshingiye kubahamya abantu benshi bajya batubwira, abaza mu biterane bava Uganda, bava muri Tanzania, bava n'ahandi, buri gihe hari abantu benshi tuzi
baza bafite ibibazo imyaka 10 batabyara barwaye indwara zikomeye zidakira bakagera ahangaha bagasenga bagera iwabo bakatwandikira batubwira bati Imana yaradukijije aba twaratwise Imana yadukoreye ibitangaza niyo mpamvu nyavuga ngo Imana igihumura abantu benshi babone imbaraga z'Imana kuri uyu musozi. Bishop ngira ngo nacu Bishop yagarutseho cyane nicyo kidasanzwe kubona abakristo bishimira Bishop ku rwego nguru bakwishimira ibanga n'irihe n'ubuntu bw'Imana n'ukuri ntacyo nakubwira sinakubwira ngo iki n'ubuntu bw'Imana nta bwenge ngira buruto bw'abandi nta mbaraga ngira zirutiza abandi n'ubuntu bw'Imana nta kindi no gukorana ubushake no gukora ibyo numva nkwiye gukora nkabikora kandi nkabikorera mu mucyo kandi Yesu yaratubwiye tukagira undi mwenda usibye umwenda w'urukundo ugafasha abantu bose utitaye kukomeye nango bimeze ate ukagenda utyo nkuko wumva ikimana ikubwira ukagikora ariko ngiye nakubwira ngo ibyo sije n'ubuntu bw'Imana. Dusoza rero abanyagahini wenda muri igihe kiri imbere mu bazo tugiye gusoka amadeni nibazo twari turimo ariko babitegeye cyane nk'umushinga bakwitega Igahini. Yereka nkubwire twa ni imyaka ngiye nabaye bishop w'idiyoseze nsigaje imyaka 16 nyigira mu byiciro bitatu kandi nabwiye abakirisitu ndavuga ngo imyaka 5 y'imbere ibanza nzabanza ndwane no gukemura ibibazo gushyira ubuyobozi bw'iritorero ku murongo kugabanya ibintu by'amakimbirane biri hagati y'abakirisitu kwegera abakristo bakamenya itorero no kurwana n'ibibazo by'imyenda twari dufite navuga ngo uyu munsi maze imyaka 3 irengaho gakeya hari ikizere ko mu myaka 5 nihaye yo gukemura ibyo bibazo bizabigiye ku buryo ibijyana na administration biri ku buryo pe nta kibazo mfite imikorere wabonye ko fathers union bakora ko mothers union bakora staff badeseze imishinga ubu tumaze kubona imishinga myinshi ntayo twabaga dufite kandi turayikora neza mu myaka 5 nihaye ndumva afite ikizere ko 80% tumaze kugera rwose ku byo nifuzaga mu myaka isigaye 2 ndumva nibyo bindi tuzabirangiza mbese gaje imyaka 8 ya development ya diocese ubwo 5 n'8 si 13 itatu ya nyuma kuva 2032 kugera 2035 nzaba nsoza ntegura nkura ibibazo nawe nshaka uzansimbura uzaza yinjira mu myenda yinjira mu bibazo ubwo rero nguhaye gahunda imyaka 8 rero tuzayitangira ejo bundi ubwo rero uzaza urebe Imana yo mu ijuru iri ku ngoma izadushoboza tuzakora ariko akabazo kamaze kwa kamwe ni kimwe gikora Archbishop mukurikije igihe mumuranye mukorana reka nkubwire Archbishop wacu ni umugisha njye avuga itorero ryabonye Archbishop wacu ni umuhanga aratekereza byagutse big thinking ikindi cyakabira Archbishop agira aca bugufi Archbishop agisha inama aratwegera my God adutekerereza byinshi kandi byatumye benshi muri twebwe nabitinyaga namumvaga bidashoboka babona ko bishoboka kandi jewe buri gihe Archbishop ko duhaye amateka yanyuzemo ngiye nanjye nsa n'uwanyuze mu mateka nkayo biramfasha cyane rero kuri gihe nkubwire Archbishop mwigiyeho byinshi ntaraba bishop muziho byinshi ndi umupastori ariko n'umugisha Imana yaduhaye vraiment ku cyerekezo cy'itorero ashyizeho abaganda aricyo bita intandikwa ashyizeho aho ni nivo yo gutangiriraho fondation nini kandi abazakurikira Imana izadufashe bazagendere muri uwo mujyo bahuza aba bishop batekereza mu buryo bwo guhuza itorero n'imbaraga zaryo tuzagera kuri